Nshuti muteze amatwi Kotinja TV show. Uyu munsi rwose mbazaniye inkuru idasanzwe. Mbere na mbere reka mbanze mbifuriza amahoro y'Imana yaba bankurikira muri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se abankurikira muri hanze. I thank for following Kotinja TV show. Umuhanzi rero uzwi ku izina rya Bruce Melody ubu akaba amaje kugwa muri koma nyuma yo kumva impano idasanzwe y'abahungu b'impanga hano mu gihugu cy'u Rwanda. Aba bahungu n'abahungu bashyashya batangiye urugendo rwabo rwa muzika nyuma yo kumva yuko rwose ngo umuziki nyarwanda uri kugenda ujya mu marembera ngo bo bazanye agashya. Ubwo rero aba bahungu b'impanga mu bitege mwumve zimwe mu ndirimbo z'aba bahungu b'impanga. I love you honey nalagusaliye lega wowe ulabizi yukuri umwe kumubumbe rukundo rwanje wowe roho yanje magala yanje njyewe ndagufana numubihe bigoye nzajya nkurinda kuko cuce njyubona ntanagupfira kwiyibyiza be abani bibi ukwiyibyiza be abani bibi I love you baby waranshajije I love you honey nalagusaliye. Rero mwakoze kudutega amatwi mwari kumwe nanjye Simo Baby Lucky Denso. Reka mbabwire ngo mukwiye ibyiza kandi mukomeze kugira ibihe byiza, tuzasubira naho ubutaha.